Hello guys, welcome again to my channel Uburyo TV. Guys, uyu munsi nje kukwereka uburyo wakongera mining rate muri telefone yawe muri Bondex Mining, uburyo wakongera umuvuduko wa mining yawe ya Bondex, uburyo wakongera amacoin ubona mu gihe cy'isaha, amacoin ubona ku munsi. Ibi twari twabibemereye ko tuzabafasha kugira ngo tubereke methode mwakoresha yo kugira ngo ubone amacoin menshi muri Bondex niba uyi mining. Niba utarakora subscribe ku buryo TV, reka twongere tugusabe ko wakora subscribe, like, share na comment, ndetse wemeze kuri ako kazogera ka notification kugira ngo video yose ya uploadinzwe ijye kugeraho mu ba mbere. Guys, ahangaha turi muri application ya Bondex aho dukorera mining. Niba nawe umininga Bondex, ita bro urayizi, ita bro imeze itya urayizi. Ahangaha niho nkorera mining ya Bondex. Murabona ko njye mbona 0 n'ibice 0 rimwe Bondex parer. Ibi ngibi nibyo mbona mu gihe cy'isaha, nibyo nshaka nongere kugira ngo aha hari 0 n'ibice 0 rimwe hazamuke bive kuri 0 bigere ku wundi mubare. Guys, urabona hano hasi hari image y'umuntu, niyo uri buze gukirikaho, niho uri buze gukora kuri iyi image y'umuntu cyangwa se kuri aka gasho kagaragaza umuntu. Wowe wa mininze Bondex, wo mininga Bondex, nizere ko aya makuru atari bugucike, ugomba kuyabyaza umusaruro. Urahita ukora kuri education, urakirika kuri education ku ijambo ryanditseho education, hanyuma uraza gusanga harimo tableau imeze irya. Anga baba bari kukubwira ngo ziriya step zose, harimo education, harimo experience, harimo edit profile, hanyuma izo step zose nizo ugomba kuzuza, nizo ugomba gukora kugira ngo mining rate yawe iyongere. Ahangaha njye ngiye kukwereka urugero kuri education, hanyuma uko twuzuza hano kuri education na experience abari kubigenza ndaza kugenda mbisobanura, ariko njye ngiye kukwereka nujuje iyi tableau ya education gusa uko biraba bimeze, hanyuma wowe urabyuzuza byose. Uruzuza kuri edit profile, uruzuze kuri experience, ndetse uzuze kuri education. Guys, hano murabona ku mwanya wa mbere hari field of study, ku mwanya wa kabiri hari inter school name, ku mwanya wa gatatu hari start date, ku mwanya wa kane hari end date, hanyuma ku mwanya wa gatanu murahabona akazu imbere yaho handitse I currently study here. Hasi hari ijambo riri mu ibara ry'umukara utijimye cyane ryanditse ngo discard change, hirya hakaza save. I save uri wikoreho ari uko ibyo washyizemo ubona bimeze neza. Kimara gukora kuri education haraza tableau imeze gutya, niyo uri buhitireho mbere y'uko ubona iriya wuzuza. Uraza ukora hano handitse add new kugira ngo baguhe iriya tableau wuzuza. Urakora kuri education cyangwa se education, hanyuma uza hano handitse add new ushyiremo ibishya, urashyiramo nyine ibishya ugiye kwadingamo ibintu bishya byawe cyangwa biri kuri wowe. Hanyuma murabona hafungutse ya table turi bwuzuze, nge nize wenda indimi ndashyiramo language, shyiremo na revo yanjye, wenda kanshyiremo AD, niba uri AE ushyiremo, niba uri A0 ushyiremo, niba uri amashuri wize abari ushyiramo hariya. Hanyuma kuri school name urashyiraho ikigo wizeho, murabona icyo nashyizeho group scolaire bwitereke, ushobora gukoraho ukandika ecole secondaire runaka. Hano hasi kuri start date ugikora hano muri kano kazu ka start date harahita hazamo itariki y'uwo munsi, itariki y'uwo munsi ugiye kubikoreraho niyo iri buhitizamo, urayikoraho wemeze, urakora kuri ok wisavinge, irahita yizanamo hano muri kano kazu. Hanyuma hano hirya murahabona handitse ijambo
present kugira ngo iri jambo rizemo urabanza umanuka hano hasi kwa kakazu ukoremo hazemo EV hano handitse I currently study here urakora imbere yaho hazemo V kugira ngo iri ya present ihite yizanamo hariya nta kuntu wayandikamo icyo ukora nukuza ugakora hano hasi handitse I currently study here ukahemeza ikizanamo hanyuma ugakora save ugakora ku ijambo ryanditse save ukimara gukora save urasubira inyuma ukore kuri experience kugira ngo naho uhuzuze guys uko ubonye twujuje hariya no kuri experience abari ko ubigenza hanyuma urabona ugifungura kuri experience haraza add new naho nkuko mwabibonye kuri education hano urakora aha handitse add new kugira ngo haze table ya experience uri bwuzuze guys uko tugiye kubikubwira abari ko nawe ugenda ubyuzuza ahangaha nge ntabwo ndi bubyuzuze ndabikubwira gusa kugira ngo nawe ubyizuriza hano kuri title urandikamo title y'ikintu ukora hanyuma kuri inter company name urashyiramo company ukorera hano inter company name urashyiramo company ukorera hanyuma hano hasi kuri start date nukoramo harazamo itariki y'uwo munsi uri kubikora hari kuri end date turakora kuri I currently work here hazemo V hahitazamo present hanyuma kuri description urashyiramo ibyo company ukorera iproduce niba ukora muri company itanga sima urashyiramo karisima mu producer cyangwa se ibyo mutanga ku isoko ibyo mukora muri iyo company nibyo uri bwuzuze hano kuri description hanyuma hasi urahabona link iyi link niba wenda ufite YouTube channel ushobora gufata YouTube channel yawe akaba ari uhashyira cyane ko aba washyizemo hariya kuri company name washyizemo izina rya YouTube channel yawe urafata ya link uyishyire hano hasi niba nta link ufite ntabwo wabura link ushyiramo aha hasi ushobora gushyiramo link ijyanye n'ibyo company yawe ikora nta company itagira link hanyuma urahita usubira inyuma maze gukora save uze kuri profile abari huko ukora kuri profile no hakora haraza tablo imeze rya iriho image ebyiri image ya mbere ni profile picture urakoraho ushyiremo ifoto yawe urafata selfie yawe abari ijyamo hariya kuri profile picture hanyuma intro video urakora hano uze ujye muri telefone yawe urebe nk'aka video kavuga ku byo mukora niba mu producer sima urebe ka video kabivugaho uragakoraho titre yako ka video irahitiza muri intro video guys nugera hano urakomeza wandikemo izina ryawe first name and last name first name urashyiramo izina ry'iripagani last name ushyiremo iri Kristo hanyuma inter job title urandikamo titre y'akazi ukora cyangwa se uze hano hasi kwiribara muri kubona kwa kadomo wakore kuri currently working nuhakora haragira ibyiza namo hariya kuri inter job umanuka hasi kuri select gender uhitemo igitsina cyawe niba uri umugabo niba uri umugore ubwo urahitamo igitsina cyawe hano kuri select gender guys uko turi kubikubwira abari ko ugenda ubyuzuza kugira ngo wongere hash rate yawe muri Bondex Mining hanyuma murabona ko bikoresha GPS aho uri hose ubu ugomba kuzuzamo ibijyanye n'aho uri kugira ngo utange amakuru ya nyayo wuzuzemo ibyanya byo ibi bizajyana na KYC ya Bondex kuri select country nuhakora urahitamo igihugu cyawe niba uri mu Rwanda uremeza ushyiremo Rwanda niba uri Burundi ushyiremo Burundi niba uri Congo urashyiramo Congo niba uri Ghana niba uri Nigeria niba uri aho uri hose urahitamo igihugu cyawe aba ari cyo kizamo hariya hanyuma niba uri mu Rwanda hano hasi kuri city ushyiremo umujyi uherereyemo hari imijyi myinshi Kigali Musanze Rusizi Rubavu Huye aho uri hose urashyiraho umujyi wawe kuri short bio urashyiramo wenda niba uri mu Rwanda Kigali Rwanda
Musanze wenda cyangwa se Kigali Rwanda Rubavu uhita ukora save, hanyuma usubire inyuma ukore kuri edit profile. Murabona ko ngiyewe kubera ko aha ukimara gukora save urahita ugira ahangaha y'ibyo ukoze nyine urabubisoje. Kubera ko nge nakoze education gusa, murabona vi iri kuri kimwe cya gatanu. Ahangaha nakoze step imwe yo kuri education, mwabonye ko ariyo nujuje, niyo mpamvu muri kubona iriya vi ikiri hasi cyane. Ariko we nurabubisoje aka karonko kose karaza kuba kavuyemo iribara ry'icyatsi kibisi ryijimye, bigaragaza ko mining rate yawe irahita yiyongera. Guys, uko tubikubwiye nawe abari kugenda ubikora, ubwo uraba wujuje kuri edit profile, wujuje kuri experience, wujuje no kuri education. Byose izo step uko twazikubwiye, haraza kuvukamo utuntu dutanu, nuramukudusoje biraba bimeze neza, rate yawe iraza kuba yiyongereye. Hariya hejuru uraza kuba uhabonamo ifoto yawe yayindi wafashe ya image ya selfie, ni uraburimo kubona hariya kuriya image ya kabiri uraza kubona ya title ya ya video wasizemo, ndetse na ya myirondoro yawe yindi uraza kubibona hangaha, nurababikoze neza uko twabikubwiye, hanyuma rate yawe nibwo kwiyongera muri Bondex. Guys, amakuru twari tubafitiye ni aya ngaya. Ni ubu buryo, ni method ukoresha kugira ngo wongere umuvuduko wa Bondex Mining, kugira ngo ujye ukreminga coin nyinshi muri Bondex. Gahunda ihari, strategy ihari kuri buri wese wamenye ibi bya mining yo muri telefone, ni ugukora mining nyinshi, ni ukumininga nyinshi, ahasigaye ugategereza izajya ku isoko. Ciao ciao, niba utarakora subscribe ku Uburyo TV ukore subscribe.